Imana irambwira ngo nimbwira abantu bongere kwezwa, biyuhagire, biboneze, bagarukire Uwiteka, bave mu ngeso mbi barimo. Abantu buzuwemo n'ibitekerezo bidahesha Imana icyubahiro. Umwuka wose ujya ukongorera gukora icyaha utera umugongo, wange kuwumvira, kuko ni umwuka wa Satani. Wikumvira Satani, ahubwo mvira Imana. Hari ubutabazi Imana yohereje ku buzima bwawe wari urwaye, wabonaga ntaho kugukiza uhari. Yesu araje ngo agukize. Murakoze cyane, mbanje kubasuza nshuti bavandimwe bakurikiranye Urakira TV, aho muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye. Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi mbahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza w'umugisha, umwanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya w'igiciro Imana iduhaye, yaduhaye ubuzima, ikaduha kubaho, ikaduha Kristo, iduhaye n'aya mahirwe yo kugira ngo tuganire. Ndagira ngo rero muri aka kanya tubanze dusenge kugira ngo twumve ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana igiye kuvugana natwe muri aka kanya. Dusenge Imana. Mana, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Nsengeye buri muntu wese ugiye kumvira ijambo ryawe Mana, kugira ngo umufashe ashobore kuryumva no kuryumvira, kandi ahabwe umugisha ku bwaryo. Ndasenze kugira ngo nanjye ugiye kurivuga umfashe, nkomeze kuyoborwa nawe, kugira ngo ibyo ushaka kubivugana n'abantu bawe abe ari byo mvuga, mbivuge mbwirijwe nawe, maze izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye ko mvise gusenga kwacu, byose mbisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze rero, reka tuganire ijambo ry'Imana muri aka kanya. Dusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, igice cya mbere, umurongo waho wa 4. No hari ijambo Imana yampaye kuvugana nawe muri aka kanya, ijambo rigiye guhindura ubuzima bwawe, ijambo rigomba kugukiza, ijambo rigomba guhindura imibereho yawe. Reka dusome Yesaya igice cya mbere, umurongo wa 4. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, dore wa bwoko bukora ibyaha we, abantu buzuwemo no gukiranirwa, urubyaro rw'inkozi z'ibibi, abana bonona baretse Uwiteka, basuzuguye Uwera wa Isiraheli, baramuhararuka, basubira inyuma. Amen. Iri ni ryo jambo tugiye kuganiraho. Ni ijambo rikomeye, ni ijambo ry'ubuhanuzi, ririmo ubutumwa bukomeye Imana ishaka kubwira abantu bayo muri aka kanya. Iri ni ijambo Imana yabwiye umuhanuzi Yesaya, imubwira ko izahana Abayuda kubera ibyaha byabo n'ubugome bukomeye bari bafite, kubera ko muri bo hari hamaze kwadukamo kutubaha Imana, kudakora ibyo Imana ishaka. Noneho Imana ivugana nabo. Iri jambo dusomye iravuga ngo, dore wa bwoko we mwe bukora ibyaha. Bivuze ngo ubwoko byashakaga kuvuga abantu runaka, abantu b'Imana, kuko bari ubwoko bw'Abayuda, bari ubwoko bw'Abayisiraheli, bari ubwoko bwubaha Imana, bukora ibyo Imana ishaka, ariko baza guteshuka, cyangwa se gusubira inyuma. Bamwe muri bo batangira gukora ibyangwa n'Uwiteka Imana. Hari ibintu 7 ngiye kuvugana nawe muri iri jambo Imana ishaka ko wumva, Imana ishaka kumenya. Ibintu 7 bigomba gutuma uhagarara neza nk'umukristo, bigomba gutuma Imana iguha umugisha nk'umuntu wayimenye, bigomba gutuma Imana ikugirira neza. Icya mbere ni ijambo ryatubwiye, ryavuze ngo abantu buzuwemo no gukiranirwa. Iri jambo rivuze ngo abantu buzuwemo no gukiranirwa, bishatse gusobanurwa cyangwa kuvuga ngo abantu buzuwemo no gukora ibyaha, abantu buzuwemo n'ingeso mbi, abantu buzuwemo no gutekereza kubi, no kumvira Satani, cyangwa se kumva ibyo Satani ashaka ko bakora akaba ari byo bakora. Abantu buzuwemo n'ibitekerezo bidahesha Imana icyubahiro, abantu buzuwemo n'imigambi idahesha Imana icyubahiro, abantu buzuwemo na gahunda
zidahesha Imana icyubahiro. Ariyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abantu buzuwemo gukiranirwa, huzure mu mwuka wera, muri bo huzuremo agakiza, muri bo huzuremo kubaha Imana no kuyikorera. Ahangaho ukwiye gutekereza ngo ni iki cyuzuye mu bitekerezo byanjye, muri njye huzuyemo iki, muri njye harimo iki, muri njyewe ntekereza iki muri iki gihe, nibaza iki muri iki gihe. Iryo ni ijambo rya mbere Imana yampaye rivuga ngo abantu buzuwemo no gukiranirwa, kubera ko Imana yambwiye muri iri jambo igihe nari ndimo gusenga ntekereza icyo ndi buvugane namwe, ariko Imana irambwira ngo abantu barimo gukora ibyaha nkana, abandi basubiye inyuma, barimo gukora ibyangwa n'Uwiteka. Imana irambwira ngo nimbwire abantu bongere kwezwa, biyuhagire, biboneze, bagarukire Uwiteka, bave mu ngeso mbi barimo. Abaguye n'abasubiye inyuma babivemo, abumvaga bagambiriye gukora ibyaha nibabireke, bakorera Imana, bakora iby'Imana ishaka, bayihesha icyubahiro, kuko aho no hazatuma Imana ibaha umugisha, kuko bayubashye, kuko wubashye Imana, kuko wakoze iby'Imana ishaka. Aho gutinda usenga ngo Imana ikore ibyo ushaka, tinda ukora iby'Imana ishaka, kuko nukora iby'Imana ishaka izaguha umugisha, nukora iby'Imana ishaka izaguha amahoro. Icya kabiri ngiye kukubwira ni ijambo rivuga ngo ni abantu b'inkozi z'ibibi. Inkozi z'ibibi ni abantu badakora ibyiza, abantu badakora iby'Imana ishaka. Aha Bibiliya bise inkozi z'ibibi. Ni ukuvuga ngo ni abagabo b'inkozi z'ibibi, cyangwa ni abagore b'inkozi z'ibibi, ni abasore n'abakobwa b'inkozi z'ibibi. Mwene data unkurikiranye, ntabwo wowe nkwita inkozi y'ibibi, ariko iri jambo ry'Imana, Imana ikurebye igomba kukubona ko ukora ibyiza, ariko niba utabikora ikwita inkozi y'ibibi. Reka kwitwa inkozi y'ibibi nk'uko iri jambo rivuze, ahubwo bigaragare yuko ukora ibyiza bihesha Imana icyubahiro, ibyiza Imana ishaka, ibyiza bikubereye nk'umusore wubaha Imana, ibyiza bikubereye nk'umukobwa uzi Imana, ibyiza bikubereye nk'umugabo cyangwa umugore wamenye Imana. Ariko niba ukora ibibi se, niba ubwira nabi umugore wawe, niba ubwira nabi umugabo wawe, niba wirirwa utongana, niba wirirwa utukana, niba usinduka rwana ugasambana, niba wirirwa wiba, niba wirirwa mu ngeso mbi, menya ngo uri inkozi y'ibibi. Reka rero kuba inkozi y'ibibi nk'uko ijambo ry'Imana rivuze, utangire gukora ibyiza bituma Imana izaguha umugisha, bituma Imana ikugirira neza, bituma Imana ikwitaho, bituma Imana iguha amahoro, bituma Imana iguha ibyo umutima wawe wifuza byose, kubera ibyiza ukora. Imana yigeze ibwira umugabo witwa Kayini, wari ugambiriye kwica umuvandimwe we, wa wundi wishe Abeli, iramubwira ngo wa mugabo we, nukora ibyiza ntuzemerwa, ngo ariko ibyaha byitugatugiye ku rugi rw'umutima wawe, nowe bishaka kandi biraguhitana. Reka nze nkubwire ibi mwene data, emerera Imana ukora ibyiza. Nukora ibyiza Imana izakwemera. Nibyo Petero yavuze mu Byakozwe n'Intumwa, aravuga ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Imana iyo uyubashye ugakora ibyo gukiranuka irakwemera. Ubu n'ubu ushobora kuba ufite igikomere n'ibibazo by'uko hari abantu batakwemera, ariko banza wemera Imana itegeka abantu, itegeka amahanga kukwemera. Niba utemera Imana, niba utayubaha, uyu mwanya ukavuga abantu baransuzugura, numva nkeneye icyubahiro, banza wubaha Imana, abantu bazakubaha. Icyo umuntu abiba nicyo asarura. Niba utubaha Imana uzagira icyubahiro gute? Kandi reka mbabwire iki, nubwo wagira icyubahiro cyo mu isi kingana gute, utubaha Imana kirangira vuba pe, kirangira vuba. Turi inararibonye muri byo, twabonye ibintu byinshi, nabonye ibintu byinshi cyane. Abantu bashobora kukubaha uyu mwaka n'utaha, cyangwa se bakakubaha uyu mwaka utaha ntibakubahe, cyangwa bakakubaha uyu mwaka n'utaha ikindi gihe ntibakubahe. Kubera iki? Kubera icyatumaga bakubaha. Ariko niwubaha Imana, Imana izakubahisha. Haleluya! Imana izakubahisha, Imana izaguha icyubahiro, izaguha n'ibindi byose wifuza. Icya gatatu, Bibiliya yavuze ngo ni abana bonona. Ni ukuvuga ngo biyonona, cyangwa se nko konona bishatse kuvuga mu Kinyarwanda kwangiza. Kwangiza ni abantu bonona, ni abantu bangiza, ni abantu biyononnye, ni abantu bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, ni abantu
bononnye ibitekerezo byabo, bononnye imibiri yabo. Reka mbaho urugero ukuntu abantu biyonona bakiyangiza imibiri yabo bakayikoresha ibindi bintu bidahesha Imana icyubahiro. Reka mbaho urugero, ubu Satani yahagurukije umwuka we w'abadayimoni w'ubutinganyi, aho abantu biyonona bagakoresha imibiri yabo ibidahesha Imana icyubahiro, abagabo bakabana abagabo ku bagabo, abagore ku bagore. Ibyo ni ukwiyonona, bononnye imibiri yabo, barayangije. Abandi bafata imibiri yabo myiza Imana yabahaye bakayandikaho ibyo bashaka, bakayangiza, bagashushanya ibyo bashaka. Ariko Pawulo yandikiye Abakorinto aravuga ati, mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe? Bivuze ngo rero abantu iyo bonona imibiri yabo bakayikoresha ibindi bintu bidahesha Imana icyubahiro, bibabaza Imana. Iyo bangiza imibiri yabo bakashaka kuyishyiraho ibindi bintu runaka batekereza cyangwa bibwira, cyangwa ibyo Satani ababwira bidahesha Imana icyubahiro, baba biyonona. Mwene data, ntiwemerere Satani ngo wonone umubiri wawe, ahubwo uharanire kuwukoresha iby'Imana ishaka kugira ngo umubiri wawe uheshe Imana icyubahiro. Icya kane, Bibiliya yavuze ngo baretse Uwiteka. Wibaze ko iyo umuntu aretse akazi cyangwa asezerewe ku kazi cyangwa yirukanywe ku kazi arababara. Ariko hano Imana iravuga ngo abantu baretse Uwiteka. Wibaze uretse kurya umunsi umwe uko bikugendekera cyangwa n'amasaha make, wumva ushonje, wumva igifu kimeze nabi cyane kubera kuretse kurya. Ariko wibaze ko waretse Uwiteka ukaryama ugasinzira ukumva nta kibazo ufite, cyangwa se ukicara ukavuga njyewe se naretse Uwiteka gute kandi nemera Imana kandi njya gusenga kandi Imana nyikunda? Kureka Uwiteka Bibiliya yashatse kuvuga nuko baretse kwemera Imana, baretse kuyikunda, baretse kuyubaha, baretse gukora iby'Imana ishaka, baretse kuvuga iby'Imana ishaka, baretse gusenga, baretse kwiyiriza ubusa, baretse kubyuka nijoro barajyaga babyuka ngo basenge, barabiretse. Niyo mpamvu bivuga ngo baretse Uwiteka. Nukuvuga ngo bazi Uwiteka ariko baramuretse. Muri iki gihe abantu baretse Imana, abantu baretse umurimo w'Imana, abantu bararirimbaga, bamwe barabiretse, abandi barasengaga, bamwe babivamo, abandi bavugiraga Imana ari abavugabutumwa barabiretse. Abantu benshi bacitse intege, hari abaguye, hari abasubiye inyuma. Ariko mwene data, garukira aho ngaho, wireka Uwiteka, ahubwo reka ibintu byose byatumye ureka Imana, reka ibintu byose byatuma udasenga, reka ibintu byose byatuma utubaha Imana, reka ibintu byose byatumaga udakora iby'Imana ishaka. Bireke. Njye nkuzaniye ubuhanuzi bwo kukuburira ngo bireke, kuko nutabireka Imana izazana imbaraga zayo ibikurekeshe. Reka ibyangwa n'Uwiteka ukore iby'Imana ishaka. Ikindi nanone Bibiliya yatubwiye, yavuze ngo basubire inyuma. Basubiye inyuma. Bibiliya igaragaza igihe kimwe Imana ivana abantu i Sodomu n'i Gomora ibabwira ko hagiye kurimbuka. Loti yavuyeyo ndetse n'umugore we Mukaroti. Imana yababwiye ngo mugende kandi ntimuzarebe inyuma. Ariko ngo umugore we Mukaroti yaje guhindukira areba inyuma, ahinduka inkingi y'umunyu, kubera ko Imana yari yaramubujije. Mwene data, hari ibintu Imana yakubujije gukora, hari ibintu Imana ikubuza kuvuga, hari ibintu Imana ikubuza gutekereza bitahesha icyubahiro. Nawe bireke, byange ibyo byose bidahesha Imana icyubahiro. Biravuze ngo basubire inyuma. Abantu hari igihe basubira inyuma, umuntu agasubira mu byaha bya kera, agasubira mu byo yihannye, agasubira mu byo yari yararetse. Ugasaba umuntu imbabazi cyangwa se ugaha umuntu imbabazi, warangiza Satani akagutera. Mwene data, gusubira inyuma bibaho ku bantu bamwe. Umuntu agasubira inyuma akagwa, kongera agakora ibyaha. Ariko nubwo bibaho, nubwo hariho abantu basubira inyuma bakagwa,
icyo si cyo kibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye ni ukugwa ntubyuke. Niba waraguye byuka. Ikibazo gikomeye ni ukubona wanduye, Satani yanduje umwambaro wawe, ntushobore kuwufura cyangwa se kuvanamo umwanda ngo ukomeze ube umuntu mwiza uba ugomba kuba we. Gerageza uve mu buzima rurimo bwo gusubira inyuma, ugarukire Uwiteka Imana. Imana irakugirira ibambe, irakugirira imbabazi. Reka guhindukira ngo urebe inyuma umere nka mukaroti. Gerageza niba Satani arimo akubwira ngo subira inyuma, wimwemerera. Abadayimoni bakubwira ngo subira inyuma wongere ukora ibyaha, wibemerera. Amajwi yose akubwira gukora ibyangwa n'Uwiteka, wiyemerera. Umwuka wose ujya ukongorera gukora icyaha, utera umugongo wange kumvira, kuko ni umwuka wa Satani. Wikumvira Satani ahubwo mvira Imana, kuko Satani ni ukubwira gukora ibyo byose byangwa n'Uwiteka, ahubwo umvira Imana. Imana arambwiye ngo abantu benshi muri iki gihe banze kuyumvira. Hari igihe Imana ikubwira iti reka gusambana, yabikubwira ukanga kuyumvira ugakomeza. Imana ikakubwira iti reka ubujura, ukajya wumva ijwi rikubwira riti reka kwiba, ariko ukanga ukabikomeza. Kumva ijwi rikubwira riti reka kujya mu bapfumu, ariko ukanga ukajyayo. Kumva ijwi rikubwira riti reka urwangano, babarira, ariko ukanga ukagira inzika n'urwangano. Mwene data, Imana irashaka ngo wumvire ijwi ryayo rikubwira kureka ibyaha. Umvire iryo jwi rikuburira, umvire iryo jwi rikubwira gukora ibyiza bihesha Imana icyubahiro. Rero Imana ikintu ibashakaho cyanyuma nshaka gusorezaho ni uko mugarukira Uwiteka. Ni ukugarukira Uwiteka ukamwubaha, ukamwumvira, ugakora ibyo Imana ishaka. Ni ukwihana, ukihana ibyaha, ukakira Kristo mu buzima bwawe. Ni ukureka ingeso zose zidahesha Imana icyubahiro, ugakora ibyo Imana ishaka, ukavuga ibyo Imana ishaka, ukagendera mu kwera no mu gukiranuka, ukubaha Imana ku manywa na nijoro, ubundi na Imana ikaza kuguha umugisha. Ufite ibigeragezo byinshi ubanye nabyo igihe kinini, ufite ibyifuzo byinshi, ufite ibibazo byinshi, ndetse wari usaba Imana kugira ngo Imana igire icyo ikora. Imana irabizi, ibyawe Imana irabizi. Imana izabikemura, Imana izagusubiza. Bibiliya nivuga ngo nimushaka Uwiteka mumwambaza akiri bugufi. Nushaka Uwiteka ugashaka Imana ku manywa na nijoro, Imana uzayibona, kuko Imana iragukunda. Imana iri kumwe nawe, Imana ikwitayeho. Imana irashaka kuvana mu ntege nke umazemo igihe. Imana irashaka kuva mu ngeso mbi wari urimo. Imana irashaka ko wihana ukayigarukira. Imana irashaka kugutabara mu ngorane urimo, muri ibyo bigeragezo urimo, muri ako gahinda ufite. Imana igufiteho umugambi, irashaka kuguhanagura amarira umaze igihe urira. Muri umwe yararirimbye, ndetse na Dawidi niko avuze muri Zaburi, aravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Haleluya. Ahari wararurira, hari wararuganya, hari wararana agahinda n'umubabaro, umaze igihe ufite ibibazo, ibigeragezo runaka, ariko bugiye gucya. Impundu zishobora kuvuga mu muryango wawe. Imana ishobora gutabara urugo rwawe rwarimo ibibazo. Imana irabishoboye kugutabara ikaguha akazi. Imana irabishoboye kugutabara ikagukiza indwara zari zikuboshye. Imana irabishoboye kugutabara ikagukiza mu marira wariraga. Imana irabishoboye kugutabara igahindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana irabishoboye kugutabara igahindura imibereho yawe ndetse n'iy'umuryango wawe. Senga Imana mu gihe gisa nk'iki. Wambara imbaraga zo gusenga, umere nka Daniel yari i Babuloni, ngo arasenza atakambira Imana, amara iminsi 21 asenga. Imana iramusanga iti yewe Daniel mugabo ukundwa, gusenga kwawe kwarumviswe. Haleluya. Imana yumvise gusenga kwa Daniel, ariko iramubwira ngo igihe wasengaga ibisubizo byawe byaraje, ubwami bw'ubuperesi burabitangira. Ariko nubwo bwabitangire, ngo Imana yohereje marayika wayo kuza kwirukana ubwami bw'ubuperesi, kugira ngo ibisubizo by'Imana bigere ku mukozi wayo Daniel. Reka nkubwire iki ngiki, mwene data, umaze igihe usenga, gusenga kwawe Imana arakumvise, ibyifuzo byawe Imana arabibonye. Imana iraza kwereza marayika wayo kugira ngo ategeke imbaraga zose z'umwanzi zatumaga ibisubizo byawe bitakugeraho.
humura, wigira ubwoba, witinya. Imana usenga ni Imana yumva, Imana ukorera ni Imana ishobora byose, Imana wizera ni Imana izi byose kandi itegeka byose. Imana izagutabara. Ndi imbere yawe n'imbere y'Imana ishobora byose. Ndakubwiza ukuri yuko utazapfa utabonye umukiza agutabara, ahindura ubuzima bwawe. Ndakubwiza ukuri uko Imana izarengera imibereho yawe, izarengera urugo rwawe, izarengera ubuzima bwawe, izagutabara igihe kimwe, umunsi umwe. Kandi n'aka kanya mvugana nawe, ndumva Imana imbwira yuko ugiye kugutabara. Hari ubutabazi Imana yohereje ku buzima bwawe. We wari ubabaye, we wari ufite agahinda n'umubabaro, hari ubutabazi Imana yohereje ku buzima bwawe. We wari utakaje ibyiringiro, wabonaga bicitse, hari ubutabazi Imana yohereje ku buzima bwawe. Wari urwaye, wabonaga ntaho kugukiza uhari, Yesu araje ngo agukize. Imana igiye kohereza imbaraga zayo kugira ngo igukize. Yesu agiye gukora ku buzima bwawe. Imana igiye gukora ibyananiranye. We wibazaga uko uzashaka, wibazaga uko uzubaka urugo, byari bimaze kugushobera. Wumvaga hari barakuzinze, barakuroze, wumvaga utazongera kugira andi mahirwe yo kubaka urugo. Ariko reka nze nkubwire, Imana igiye guca inzira hatari inzira. Imana igiye gukora imirimo n'ibitangaza kandi uzabibona. Uzahamiriza isi, uzahamiriza amahanga, uzahamiriza abemera Imana ko Imana yagutabaye, ko Imana yakoze ibikomeye, ko Imana yakugiriye neza. Imana igufashe cyane, Imana ikwiteho. Buri muntu wese ikibazo afite niyizera Imana. Izera Imana ko ishobora byose, izera Imana ko iri hejuru y'ibintu byose. Bene data, mwari mukurikiranyira ijambo, ndashaka gusengana namwe muri aka kanya. Ndashaka gusengana nawe wumvaga wari uri kure y'Imana, uri mu byaha, kugira ngo wihane ugarukire Imana. We wumva aracitse intege, warasubiye inyuma, ndashaka gusengana nawe ngusaba Imana imbabazi kandi uyisabe imbaraga zo gukomeza kuyubaha ndetse no kuyikorera. Ndashaka kugusengera wowe ufite ibibazo umaranye igihe, wabuze igisubizo cyabyo, ubona bikomeye ndetse ubona ntaho kugutabara uhari. Ariko reka nze nkubwire ngo mu ijuru hari Imana itabara kandi iraza kukurengera. Imana iraza kugutabara. Tugiye gusengana Imana. Nawe aho uri, niba urwaye, ufata ahantu urwaye, wizera Imana. Ndizera ko uzohereza mesaje y'ubuhamya bwawe vuba, ko Imana yagukijije, ko Imana yagutabaye, ko Imana yakurengeye, kuko Imana ishobora ibintu byose kandi nta kijya kinanira. Reka dufatanye gusenga no kwinginga Imana. Dusenge. Mwami Imana yacu, ndagushimiye kuko uri Imana nziza, ndagushimiye kuri Imana itwitaho, ndagushimiye ku bwa buri muntu wese wakiriye iri jambo ryawe, buri muntu wese wumvise iri jambo ryawe muri aka kanya. Ndamusengeye Mana ishobora byose kugira ngo ahabwe umugisha. Ndagusabye Mana ngo ubabarire buri muntu wagucumuyeho, agakora ibyaha, agakora ibyangwa n'amaso yawe. Ubabarire abagabo n'abagore, ubabarire abasore n'abakobwa, ubabarire abana bato, ubabarire imiryango yari irimo kutubaha Uwiteka. Ubabarire buri muntu wese ibyo yavuze bitagwesheje icyubahiro. Ubabarire buri muntu wese ibyo yakoze bitagwesheje icyubahiro. Ubabarire buri muntu wese ibyo yatekereje bibi. Mana, ugirira abana bawe imbabazi. Babarira abantu aho bateshutse bagasubira inyuma, bagakora ibyangwa nawe Uwiteka Mana yacu. Babarira abana bawe aho bakoze buri kintu cyose kitagwesheje icyubahiro. Ubagirire impuhwe Nyagasani, ubabarire. Ndagutakambiye ngo ubagirire imbabazi. Uyu muntu wumvaga atizeye yuko wamubabarira kubera ibyaha yakoze, ndagusabye ngo umukize kutizera, umuhe kwizera, kuko Kristo wapfiriye ibyaha bye, wavuye amaraso yawe ku musaraba kugira ngo ashobore gukizwa, ashobore kugirirwa imbabazi kandi azabone ubugingo buhoraho. Ndasengera abantu bafite ibyifuzo bitandukanye, bafite ibibazo bitandukanye, ariko nzi kuri Imana ishobora byose. Narakubonye mu bihe bitandukanye ukora imirimo n'ibitangaza. Narakubonye ukiza abantu indwara kandi zikomeye. Narakubonye Mana utabara abantu, ukura abantu ku cyavu, uvana abantu mu buzima bari barimo ukabarengera. Narakubonye uhanagura abantu amarira bariraga. Narakubonye ukiza abantu agahinda nta wundi wo kubakiza. Niyo mpamvu nsenze mu izina rya Yesu Kristo ngo ugenderere buri muntu wese. Genderere uyu muntu wariraga umuhanagura amarira. Genderere uyu muntu wumvaga yaranzwe n'abantu bose, wumvaga ari wenyine, amenye yuko atari wenyine ahubwo muri kumwe.
agira ibyiringiro. Genderera uyu muntu wari ufite ikibazo cy'uburwayi bumukomereye, maze umukize mu izina rya Yesu Kristo. Nirukanye buri ndwara yose mu buzima bwawe. Ndirukana abademoni baguteza indwara, ndirukana imyuka y'abarozi, ndirukana imbaraga zose z'umwanzi zo kuguteza indwara, zo kubuza amahoro ubuzima bwawe. Nzohereje ikuzimu mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenya ibihome byose by'abadayimoni bateza indwara, ndatura gukira ku buzima bwawe. Wowe maze igihe urwaye umutwe wanze gukira, ndasengera umutwe kugira ngo ukire. Mpagaritse ubwo buribwe mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe wawe ube muzima. We waribwaga mu gutwi, ndasengera uko gutwi kwawe ngo gukire mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. We wari urwaye amaso, ayo maso yawe nabe mazima. We wari urwaye amenyo, ayo menyo yawe nakire abe mazima mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. We wababaraga mu nda, wari urwaye umugongo, wari umaze iminsi ubabara, we wari ufite ikibazo cy'umutima, ndasenze ngo imbaraga z'Imana zigukize mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. We wari urwaye amaguru, we wabyimbaga amaguru, we wari urwaye ibibyimba, ndirukana izo mbaraga zose z'uburwayi, nirukanye indwara ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Mana uri Imana ikiza. Ndagushimiye kubw'abantu uje gukiza, ndagushimiye kubw'abantu uje kubohora imitima yabo ndetse n'imibiri yabo. Ndagushimira kubw'abantu ugiriye imbabazi, ndagushimira kubw'abantu hinduye amateka y'ubuzima bwabo. Urakoze Mana yacu, ishimwe n'icyubahiro nibikomeze kuba ibyawe, guhimbazwa no gushyirwa hejuru byose bikomeze kuba ibyawe. Urakoze Mana, urakoze kumvise gusenga nsengeye abana bawe. Urakoze kandi kubahaye umugisha, umugisha umuntu wese uzumvira ijambo ryawe, umugisha umuntu wese Mana ishobora byose uri imbere yawe akurikiranye ubutumwa bwiza, umuha umugisha. Ndagushimiye ko mvise gusenga kwacu, byose mbisabye mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, amen. Imana ibaha umugisha. Wakoze cyane gukurikirana ijambo ry'Imana. Ndagushimiye kubwo kumvira ijambo. Ukomeze usenge, ukomeze kubaha Imana. Natwe turakomeza tugufashe mu masengesho. Ukeneye inama cyangwa ibitekerezo, ukeneye gusengerwa by'umwihariko, waduhamagara kuri telefone igendanwa 0788 87 0610. Twagufasha tugakomeza kwinginga Imana, kandi humura, Imana iri kumwe nawe. Murakoze cyane. Mwari kumwe nanjye umushumba kubw'Imana David kuri Urakira TV. Murakoze, mugira amahoro ya Kristo. Shalom.